reka nizere ko mumeze fresh cyane kabisa aho muri hagiye hatandukanye. Murabona ko twamaze kugera kuri Stade Bugesera, ibikoresho byose bimeze neza cyane, kamera ziri kureba mu kibuga zimeze neza cyane kabisa. Ubwo rero ishusho uko hano ku kibuga bimeze kambanze nibereke neza cyane kabisa. Rona Stade rwose ikipe ya Bugesera nje imyitozo rero mu kanya ku isaha y'isaa 9 match rwose iraza kuza akuba rwose batana mu mitwe ikipe ya Bugesera na ikipe y'Ipyara mu kanya tuje nyuma batayo ikipe ya Peri ewana bari cumuntu ikarebo twamanisha rongi banja ni Bugesera nyawo kumva. Ubwo rero iyi match iraza guca kuri Magic Sport TV ya Arabia. Ubwo ngo rero ndaza kwandi kwikura live commentary kabisa T-STASH stay on me guys T pro rero tuze kuza kubigendanamo neza cyane kabisa neza kumwaguze abonnement ya Staratime ibintu bimeze fresh cyane ubundi tukaza kuza kuba atuba atamo cyane eka abisa kabisa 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 Bugesera stadium imeze neza cyane ni imwe mu stadium ifite amarene y'abathletes rimwe mu stadium meza cyane nyuma ya zino za Kigali Pele ndetse na za na stadium ihuye iyi nayo iza muri stadium nziza cyane abakera muri mu Bugesera ugwana ugwana turabasoje cyane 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 kabisa T-STASH the man guruka kamera ni fresh one micro bintu biraza kuba ari fresh cyane kabisa kabisa nize kumwe ku subscription kuri Ishot TV cyo dukomeza kubana rwose muri abantu beza muri abantu ingenzi biri mukomeza muze mu gishike mu supporting bintu bikomeze kuba byiza kurushaho wagwa we comment you get fun that is a song and then you can see that is see oh she's going